abera bazaba bahuri imbere y'umwami Yesu Kristo wadupfiriye bizaba ari umunezero. Izindirimbo turirimba mu isi zizaba zitagikora, ahubwo hari indirimbo idasanzwe ariyo ndirimbo Mose yateguye. Aha igihugu hakurya ya rwa ruzi, igihugu kiza kiratunganye, niho mu rugo iwacu hari indirimbo bahora baririmba, bamarayika bacuranga inanga nkumbuye kugerayo. Aho hantu ni heza cyane. Shimwa mwami, barahirwa abizeye Kristo kuko bafite ubwo bugingo, ndetse ibyo byiringiro biri muri bo. Zateguwe zisa sasa habu, tuzaririmbayo ya ndirimbo ya Mose, tuvuge tuti hoziya na Yesu, haleluya singizwa. Tuzaririmba ya ndirimbo ya Mose, tuvuge tuti hoziya na Yesu, haleluya singizwa. Ningeraho hantu ziruhutsa n'ukuri, zururutsa imitwa rindemereye, Yesu ari wunyakira. Wese duhuriri mbere ya Yesu, turirimbe indirimbo, mbega ibyishimo tugeze mu ijuru, tugendera mu nzira zateguwe zisa sasa. Hallelujah, oh, singizwa.
twebwe tuzasangira n'umwami wacu. Genda mumuri bawimana dusoro mbuto tunezerewe dusangire na Yesu azahanagura amarira abera barize. Twese duhuriri mbere ya Yesu turirimbindirimbo tuzagendagenda mu murima w'Imana dusoromane na w'imbuto tunezerewe dusangire nawe asahanagura amari iratwarize twese duhuriri mbere ya Yesu turirimba indirimbo twese duhuriri Yungami turirimba indirimbo. Azekera nababera ababwire uruhuke ahanagure yamarira ya safari zo kwizera nibasokera kurira nibasokera kugira inyota ukundi abo bera bameshe ibishura byabo mu maraso y'umwana w'intama abo bera bameshe ibishura byabo umaraso y'umwana.